Ubundi abenshi tumuzi nka Tiger Shroff, ariko ubundi siyo mazina ya nyayo. Ya, harimo irya nyaryo ariko yose si iya nyayo. Amazina ye nyakuri bamwita Jay Aman Shroff. Amandi ntabwo ari Amani, Aman Shroff nyine. Nuko umuntu abisoma byihuta gutyo ukumva tu umuntu abivuga ryihuta ukumva ni Amani, ariko ni Jay Aman Shroff. So Tiger Shroff wacu rero, cyangwa se Jay Aman Shroff, akaba yaravutse ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatatu 1990. Ni umusore nako aracyari umwana uriya. Niyo mpamvu mubona nyine tu mu maraso y'ubuto yiruka, asimbuka, akora ibyo ba Shah Rukh Khan batagikora, ibyo babikoraga kera tu. So bivuze ngo aka kanya uyu mwaka, niba we akiwubara, kuko abenshi ngo ntimuwubara, ubu afite imyaka 30, yayujuje mu kwa gatatu ejo bundi. Akaba avuka kuri se witwa Jack Shroff. Ese abantu mwarebye filime, wa musaza wari ufite amaso gutyo, sinzi niba ajya kuba manini gusa nyine nawe afite amaso wenda Tiger Shroff we afite, ntago amaso ye ari manini, gusa amaso ye ajya gutera nk'aya se. Rero se bakaba bamwita Jack Shroff, cyangwa se twebwe tukaba tumwita Jack Shroff. Mbega uvuga ubu uko bikoroheye. Akaba avuka kuri se bita Jack Shroff. So Tiger Shroff rero akaba afite mushiki we bakaba bamwita Krishna Shroff. Tiger Shroff akaba ari umwakiteri, cyangwa se akaba mbega imirimo akora akaba akina filime. Ikindi, ushobora wenda kuba ufite n'ubukwe, wanamutumira akaza akabyina. Nta faranga amafaranga ntabwo tuyakatira. Akaba ari n'umubyinnyi. Ikindi kintu nanone ni uko ari umukinnyi w'imirwanire, cyangwa se ibyo bita martial arts. Akaba ari umukinnyi w'ibyo twita imirwanire cyangwa se martial arts. Ngira ngo abenshi tuvuze martial arts murabyumva. Tiger Shroff rero, kuko yitwa Jay Aman Shroff, buriya niyo isi atamuhindurira izina ngo amwite Tiger Shroff. We icyo nakubwira, akaba izina rye yararyiswe na se. Uburyo yari mwise rero ngo ni uko akiri umwana, ngo buriya ikintu utari uzi, Tiger Shroff impamvu bamwise Tiger, Tiger murazi ko ari igisamagwe, ntabwo ari ingwe. Ingwe bayita leopard. So akaba baramwitiriye igisamagwe kubera yuko ngo akiri umwana, afite imyaka 4 hafi aho ngaho, yakundaga kurumana. Buriya ngo uriya Tiger Shroff rero, ikintu gisekeje cyane nako kinama utigeze umumenyaho, ngo ni ukubera yuko akiri umwana, ari mu myaka 4, 5 gutyo, yari afite isura, yari afite agasura k'abakobwa. Mbese yari afite agasura k'abakobwa. Icyo gihe abantu bajyaga bamuseka yuko afite isura nk'iy'abakobwa, mbese bamuserereza. Ntabwo ari ukumuseka, ni ukumuserereza. Icyo gihe nibwo yahise abwira se ati ubwo mbega iyo yaba bamusererezaga bamubwira ati: "Ufite isura nk'iy'abakobwa, wowe uri agakobwa." Icyo gihe uwabimubwiraga wese yaramurumaga. Icyo gihe se yamwise Tiger. Then nibwo ako kanya se yamubwiye ati: "Ese ibyo bintu byawe byo kurumana bivemo, ku myaka yawe 4 ugende wige karate, ahubwo uzongera kubikubwira ujye umutera ingumi, urekane n'amenyo." Icyo gihe rero ku myaka y'4 nibwo yatangiye imyitozo ngororamubiri cyangwa se martial arts. Martial arts akaba yarayitangiye mu mwaka w'1994. Something in my mind makes me think that ain't nobody perfect. Something in my mind makes me think that ain't nobody perfect. So ikindi kintu wenda waba ushaka kumenya, ni muremure. Sinzi niba ari muremure cyane, gusa afite metero 1 na 75. Ubunini ntabwo abyibushye, mbese ni umusore uringaniye. Afite ibiro 70, ni ingaragu. Ikindi akunda football. Football ngo niwo mukino akunda. Oya, ariko ubwo duheruka kuganira yatubwiye ko iyo APR yakinnye uwo mukino ntiyawucikwa. Adatinya kuko afite Azam hari iwabo tu, afite Azam TV. So akaba akunda muri rusange football. Wenda ibyo byo kuvuga ngo APR na kari kanyuzemo. Aha, bimwe mu bintu utari uzi rero kuri Tiger Shroff cyangwa se Jaiyaman Shroff, akaba ikintu cya mbere utari umuziho ni uko ntago anywa itabi. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ntago anywa inzoga. Ubwo ntimubyumva koko, kuko we asengera mu idini ry'Abahinduyisme, Hindustan. Ni amadini y'iwabo hari iwabo. Sinakubwira ngo ni Abakirisitu cyangwa se ngo ni Abasilamu cyangwa njye mbyumva gutyo nyine tu, niko mbizi, ariko nabyo nyine tu nzabibashakira mbimenye. Ikindi kintu kinakomeye cyane buriya utari umuziho, buriya Tiger Shroff ntabwo yifuje gukina filime rwose, kuko ngo 2013 yigeze guhabwa bigeze kumuporopoza ati: "Vayo udukorere muri iki kiganiro," nk'uko wakumva ngo iki kiganiro kuri televiziyo ra. Aha, nk'uko bakubwira ati: "Dore Lucky agiye, tuvuge agiye muri Belgique, so vayo udukorere kuri iki kiganiro versus, udukore ujye ukora ku byamamare." Tiger Shroff arabyanga kabisa, arabyanga nyine tu. Gusa yaje kwisanga muri filime ubwo iwabo bamukururaga. Ntago filime ntago yazigiyemo abishaka, filime akaba yarazigiyemo iwabo bamukurubana, kuko ise ni umukinnyi wa filime, naho nyina bamwita Aisha Dati na Aisha Dati, ntago nibuka neza nyina ni Aisha Dati, kuko ndamuzi. Nyina bamwita Aisha Dati, ise bamwita Jack Shroff. So nyina akaba ari umuproducer, niwe ukora amafilime, ise akazikina. Noneho rero byabaye ngombwa yuko bamukurura mu mafilime mu mwaka w'2014, ubwo yakinaga muri filime ye ya mbere ariyo bita Heropanti. Simuyizi? No muri iriya Heropanti yaba ameze nk'agakobwa neza neza. Ikindi kintu rero dukomereje kuri iyo Heropanti ni uko ngo Heropanti kugira ngo akine iyo Heropanti byamutwaye gukora imyitozo y'imyaka 3, kuko we ubundi Tiger Shroff ikintu azwiho we, niba muzi abastunters cyangwa se stunt actors, ni ba bantu hamwe wowe uba utabashije kwisimbukira, bashaka wa muntu uba wabibasha, cyangwa se muri bamwe b'amaparkour, bamwe basimbuka ku mazu hejuru, bamwe biruka. Icyo wowe utabashije, baragenda bagashaka size yawe. Icyo birinda ni ukumukamera mu maso, kuko bamukamerera inyuma tu. Mbega hari amafilime menshi mujya mubona, ariko ba type, abo twita ba type cyangwa se nka ba acteur principal, aba atari bo bahikiniye mu bintu byo gusimbuka. Naho icyo nababwira kuri icyo ngicyo cyo gusimbuka cyangwa se n'imirwanire aho ngaho byose byose, Tiger Shroff mbega we ni nka Jackie na ba Jet Li, we arabyikorera. Aho gusimbuka arahikorera, aho kurwana arahikorera, ibyo byose tu. Ubundi akaba ari we kwanza kuri ubu ngubu udakoresha montage nyinshi cyane. Wenda ka montage kazamo, ariko ubundi imirwanire byarabizi. Wenda ntabwo waba uri kurwana n'abantu batazi kurwana wenda ngo ntukoreshe montage, kuko ntabwo bagezaho ingumi. Ushobora gushaka gukubita umusivili agapfa. Buriya nanjye rero rero Tiger Shroff mu mwaka wa 2014 akora Heropanti akaba yaritoje imyaka 3 kugira ngo nyine tu kugira ngo iyo filime mbega ryari itangira. Naho mwebwe sa shahu urakora umwitozo w'icyumweru kimwe, abone akaba bakaje, reka reka akabwira iki. Oh aha, ikindi kintu utari uzi kuri Tiger Shroff, ngo buriya akaba ari ngo buriya bari abakinnyi bandi b'amafilime ubona ari utujeya, baza bigize utujeya, buriya ngo muri gym ngo niwe. Iyo ushaka kumenya ibi, iyo ushaka gukora ibaba nyine, ndavuga abakinnyi b'amafilime, kuko abasitari nibo nyine tuba baba bafite connection nabo cyane. Iyo ushaka gukora ibaba, ngo ni uramwegera ukamubwira ati: "Wambwiye umuti, mbwira ibanga." Urugero hakaba harimo uwamubyaye muri batisimu, navuga ko ari muri batisimu, Aamir Khan. Aamir Khan mwese simumuzi? Aamir Khan ni kaka wa mugabo wa ryajeye ya niwe wakinnye muri ya filime baba baramukubise iki, Ghajini. Aba yitwa Ghajini Dharmantari, iba yitwa Ghajini Dharmantari, niba ari Dharmantani, niba ari iki, Ghajini, baba baramukubise ikinyundo mu mutwe atibuka. Ya rero Aamir Khan akaba mu ikorwa rya Dhoom 3. Ngira ngo Dhoom zose murazizi. Dhoom 1 ni ya Abhishek Bachchan, umwana wa Amitabh Bachchan, wa musaza w'ubwanwa bw'umweru. 2 ikaba yarakinwemo na Abhishek Bachchan na Hrithik Roshan. 3 rero na ikaba yarakinwe na uriya muhungu Aamir Khan 3. 4 ikaba izakinwamo na Shah Rukh Khan. Ya, so mu ikorwa rya Dhoom 3, Aamir Khan akaba yaregereye kano gahungu uti: "Wa muhungu we nyine tu, umaze kuva ufite imyaka 4 nyine tu, imyaka y'ubuzima bwawe uyimaze muri gym, waje uvayo unyerekera." Uriya nanjye nyine tu, buriya hariya akantu buriya nakwerekera. Niyo naba ntakazi nyine tu, ndiruka nkakabaza umuntu ukazi, ariko nyine tu nkagufasha. Uriya ikintu nyine tushaka nanjye kumbaza kijyanye wenda na tekinoloji, mu twonzi nakubwira. Icyo nicyo nyine tu numva ko wenda ntaba nzi, ariko nyine mu twonzi nakubwira. Ikinaniye nkajya kukubariza, nkakubwira ati: "Uretseho gato, ejo nkaza nkakikubwira," ariko nkagufasha. Ubundi icya mbere ni ugufashanya mwa bantu. N'icyo utazi umuntu azi ko ukizi, wowe uzi umuntu ukizi. Niba ubajijwe ikintu, wihakanira umuntu nyine, ntugahakanire umuntu. Ntumbwire ati: "Reka nze, ndaza kugushakira, sinkizi ariko ndaza kugushakira," ukamuha n'icyizere. Niyo wakibura, ariko aba yumva yuko basi wagerageje kumufasha. Nobody perfect. Tiger Shroff rero bamubajije ikintu yifuzaga kuzaba, yatangaje ko we ubwe yumvaga yifuza kuzakina muri Spiderman. Spiderman akaba ariyo filime yumvaga yakinamo cyane pe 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 pe. Tiger Shroff rero nanone kandi ikindi kintu utari uzi ngo ni uko buriya abakinnyi b'imena be, cyangwa se abantu arebe yigiraho urugero, ise ntarimo, ahubwo harimo Hrithik Roshan cyangwa se uwo twita Krish, hakazamo na Aamir Khan ari we uwo nababwiye wakinnye Ghajini Dharmantari. Hari n'izindi nyinshi nyinshi nyinshi, hari n'iyaba yaraturutse ku mubumbe bayita ngo kira yambaye ubusa, aza yambaye ubusa nyine tu, murayizi abayirebye ejo bundi, yakozwe na Musa Savimbi. Abo akaba ari abo akunda muri nyine yigiraho mu mafilime, ariko nanone akaba afite aba role model. Aba role model ni abo wigiraho byose, atari ukuvuga ngo ni filime cyangwa se iki. Nk'uko twababwiye, Tiger Shroff akaba ari umu acteur, akaba n'umubyinnyi. Rero ngo mu ba role model biwe akaba uwa mbere ari bamwita Bruce Lee, Bruce Lee ya. Kandi na filime akunda ngo y'ibihe bye byose bayita Enter the Dragon. Ngira ngo murayizi ya Bruce Lee. Harya niyo ya mbere na mbere Bruce Lee yakoze ra? Ntago nibuka. Ariko Enter the Dragon murayizi, wenda ifite ibice byinshi. Hari Enter the Dragon, hari Enter the Dragon niba ari rimwe gutyo, ntabwo mba mbyibuka, twazirebye kera. So undi muntu, undi mu role model wiwe akaba ari harya uriya muhungu wapfuye bamwita nde? Michael Jackson. Michael Jackson akaba ari umu role model wa Tiger Shroff. Tiger Shroff rero akaba. Ikintu utari uzi kindi ni uko afite ceinture noire. Sinzi, wenda ntabwo nzi ngo step, inzego cyangwa se uburyo biba bikurikirana. Gusa Tiger Shroff ngo afite ceinture y'umukara yo ku rwego rwa gatanu. Sinzi ubwo bivuze ngo afite ceinture, sinzi, wasanga ariyo ya nyuma, ariko akaba agenda akorera izindi nyine, bamuha indi. Ngo afite ceinture y'umukara yo ku rwego rwa gatanu muri taekwondo. Ntabwo ari tai chi cyangwa se kung fu, ni taekwondo. Taekwondo ngira ngo murayizi, ni imirwanire y'Abanyakoreya, Koreya y'Epfo ahari, niba nibuka neza. Kuko ni jitsu ni iy'abaninja bo muri Japan, taekwondo ikaba iy'Abanyakoreya y'Epfo, tai chi ikaba iy'Abahinde ahari. Kuko yazanywe n'uwo bita Bodhidharma. Bodhidharma yari Umuhinde, gusa yaje kujya mu Bushinwa arayibigisha. Ubu ngubu nibo ba maître, gusa origine yayo ni mu Buhinde kuko yazanywe n'Umuhinde ya na kung fu zo mu Bushinwa gutyo. Karate harya ni iy'Abanyamerika ya, ibintu nk'ibyo nyine tu. Iwacu umenya ari inki z'ababyeyi gutyo, no kugutera igisiripa utakumva ukarorera. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Aha Tiger Shroff rero akaba, nk'uko twababwiye, ni ingaragu, nta mugore agira. Gusa nubwo ari ingaragu, ni ingaragu itivuruguta mu byaha, itigaragura mu byaha. Namwe mujye muba gutyo. Ariko niba uri ingaragu, ujye uba ingaragu ya, niba ari byo wahisemo nyine, waragejeje imyaka yo gushaka uri umuhungu ariko ukiri ingaragu, ujye uba ingaragu, ariko ingaragu itivuruguta mu byaha, itigaragura mu byaha ya. Icyo nicyo nabagiraho inama nyine tu. Ibyaha ni byinshi kandi hari imyanya ibiri dutegereje, ikuzimu no mu ijuru. Gusa yose ni amajuru, kuko buri wese afite ijuru azajyamo ya. So Tiger Shroff ni ingaragu itigaragura mu byaha, ariko afite umukobwa bakundana. So umukobwa bakundana bakaba bamwita Disha Patani, nawe akaba akina filime, ngira ngo muramuzi. Ntabwo twuwe twamuvugaho byinshi kuko uno munsi turi kuri Tiger Shroff. So Tiger Shroff, nk'uko nabibabwiye, ikintu noneho we yamenyekanyeho cyane, si ukuvuga mbere ntiyarazwi, ntabwo yarazwi atarinjira muri filime, amenyekanye ejo bundi. Gusa mu bya filime ntabwo yarazwi, ahubwo ikintu yarazwiho cyane ni ukuba ari umwana w'umusitari tu, umwana w'umusitari kandi wanakoze ibaba. Iyo ukora ibaba nyine tu, abantu bahavuga ati: "Dore icyana cya Jackie," cyangwa se ngo ati: "Dore umwana wa Ngenzi." Nk'uko abantu benshi ubu mumaze kumenya Bubuna, kandi Bubuna se ubwo mvuze Bubuna ntimumwumva, ibintu nk'ibyo. So rero ikintu Tiger Shroff yamenyekanyeho mbere y'uko anajya muri filime ni ukuba yari umwana w'umusitari, yari umwana wa Jack Shroff, akaba aricyo yamenyekanyeho cyane. So ikintu wenda twasorezaho cyane kuri Tiger Shroff, Perfect. Bakaba baramubajije se ni nk'umwe mu ba role model bawe wumva wifuza gukinana nawe? Yaravuze ati: "Ahubwo rekana n'ibyo, kuko inzozi zanjye narazujuje." Hari uburyo nyine bavuga ngo "fulfilling your dream", eh? Yarazujuje nyine tu, yazigezeho inzozi ziwe, kuko umuntu yakuze yifuza gukinana nawe filime akaba ari Hrithik Roshan cyangwa se Krish. Wenda ndavuga ngo yakuze kuko Krish amurusha imyaka igera muri 46 gutyo, no imyaka muri 16, kuko ubu Tiger Shroff yujuje 20 na 30, Hrithik Roshan nawe aruzuza imyaka 46. Urumva amurusha imyaka igera muri 15 n'itandatu. So yakuze amubona ari umusore. Ya umuntu ukurusha imyaka 16 aba ari umuntu mukuru cyane. Akaba ari we yifuzaga kuzakinana nawe, akaba barakinanye rero muri filime yabo bita War. Abantu mutayizi mugende muyishake, bayita War, ni igihinde bacyita intambara nyine. Ya baba batwika wa mugani. Mugende muyishake, bacyita War. Akaba ariyo aricyo ngo kintu yifuzaga mu buzima, akaba yarakigezeho. Nawe rero ikintu wumva ushaka, ndakubwira yuko nyine Imana irahari kandi nzi ko uzakigeraho. Ushobora kuba wumva tu ushaka kuzahura na nyakubahwa umukuru w'igihugu, ariko nyine tu icyo nakubwira, ntucike intege. Ashobora no kuzaza muri karitsiye tu wibye akaguha imbabazi, icyo gihe mukanahura. Yego, wamuhuriye mu bibi, ariko nyine tu muba mwahuye. Imana igira iki ikagukaraga undi wa mugani w'uno muhungu wanjye wa Rocky, sorry, wa mugani wa Rocky, Imana ikagukaraga akandi karawundi nubwo aba ari mu bibi, ariko tu mugahura. Rero ikintu nababwira namwe, ntimwihebe kandi mwibuke gukora subscribe. Murakoze cyane, mwari kumwe nanjye Bani bawuvugisha. Yeah. Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away. You can walk away. Something in my mind makes me think that ain't nobody perfect. Something in my mind makes me think that ain't nobody perfect.